mbifurije weekend. Iyi YouTube channel nk'ibisanzwe haracyari Uziel Tech Media. Guno munsi mbazaniye noneho akandi ka website kari kubica bigacika ko ntago bigishoro ko ukoreramo amafaranga mu buryo bwo kureba ads ndetse no mu buryo bwo gukora scratch mu buryo bwo gukorera task. Ni mining ibura iminsi itatu. Ni mining ibura iminsi itatu ngo ijye ku isoko. Navuze ati nk'abantu banjye reka nze nyibahe ise ni iza ku isoko koko. Urabona ko withdraw ikiri rocket, ariko urabona ko bari kutubwira ngo nyuma y'iminsi itatu ushobora kubikuza ayo twakoreye muri application. Niyo mpamvu ifuye kuyibagezaho. Dore ngibi nyuma y'iminsi itatu tuzongera urabona ko mfite ahagera ku madolari 17 n'ibice bibiri, aya rakaba 25 mu mafaranga y'u Rwanda. Ese aya mafaranga tuzayabikuza? Ni ukuvuga ngo iyi website ntago nkubwiye ngo uri kuyakora ugahita uyabikuza. Muri kubona ko habura iminsi itatu yonyine ngo withdraw ibe rocket, nako ibe successful, kuko buniri rocket. Niba successful nzabereka uburyo babikuza. Uyu munsi ni mining iyi video, iyi website ni mining, ariko nanone ukoreramo amafaranga. Nubwo ari mining, harimo uburyo bwinshi bwo gukoramo amafaranga, ariko harimo n'uburyo bwo kumayininga. Mu kumayininga 0.5 by'idolari bya buri munsi. Ayo ntabwo ari make kuko arakaba 800. Guys, iyi application, iyi website sharinga n'inshuti zawe zose. Tekereza website ukimara kwinjiramo uhita ukoreramo agera ku madolari 2 ako kanya. Ukimara kwinjiramo baguha bonus agera ku madolari 2 ako kanya direct. Imagine guys, nurebe iyi video kuva itangiye kugeza irangiye wamaze gusobanukirwa ugiye kwereka uburyo ugiye kwikoreshereza iyi website. Nawe yaza iyi website cyangwa iyi mining yazajya ku isoko, kuko urabona ko imaze iburi iminsi itatu. Nyuma y'iyo minsi itatu ushobora kuba umaze kugwiza n'amadolari ageze 10. Ko ndakwereka uburyo harimo task nyinshi wagenda ukora, ngenda atari nanakora. Harimo task nyinshi wakora ku buryo ku munsi wanakoreramo amadolari 10. Nyine nshobora kubyumva ukagira ngo ni scam, ariko ntago ari scam. Izo task uzikoze amadolari 10 bayaguha, kandi ureba ads zimwe bakaguha idolari. Nabyo ndabikwereka, ads zimwe ibarigwa idolari rimwe. Guys, rero nurebe iyi video kuva itangiye ngiye kwereka uburyo ukora amafaranga muri website n'uburyo wiyandikisha. Mwibukitsa ko link y'i website iri muri description ya mbere y'iyi video no muri comment ya mbere y'iyi video. Link nanone ya WhatsApp group channel iri muri comment ya mbere na comment ya kabiri y'iyi video. Guys, mukanguka mukora amafaranga. Iyi website nimfuje kuyibagezaho nk'abantu mukurikira Uziel Tech Media. Guys, we mushasha nkwibutsa ndakwinginze rwose ihangane ukande subscribe kuri YouTube channel. Uwe mushasha kanda subscribe na like na share na comment. Nawe weho usanzwe ikintu cyonyine ngusaba ni ukurikinga iyi video, ukanagira icyo wandika muri comment, ukagira icyo utubwira muri comment. Igihe haba igitekerezo cyanyuganizi ukabyandika muri comment. Guys, ndakwinginze ibyo bikore, kandi wibuke gukanda subscribe. Harimo n'uburyo bwo gutumira bwa referral. Guys, harimo n'uburyo bwo gutumira ufite abantu uratumira iyi application. Nitugira amahirwe turamuka tugeze amahirwe iyi application ikajya ku isoko, izaba ifite amafaranga. Guys, imagine kureba ads zimwe ugahabwa idolari. Imagine ukereminga 0.5 bya buri munsi by'idolari. Urabona ko maze kugira 0.2 by'idolari bya buri munsi. Guys, ikiza cy'i website umayininga mu masaha 12. Urabona umwanya w'amasaha 12 wakongera ukanayininga ukamayininga idolari rya buri munsi. Guys, rero guys, mukanguke iyi application nibacika. Urabona ko harimo bwa buryo nari kubwira bwo guscratchinga. Urabona ko harimo bwa buryo bwo nari kubwira bwo guscratchinga bwa task. Ushaka wakoramo na deposit, ariko ikiza no kudakora deposit. Urabona ko harimo uburyo bwo kura. Reka nze tujye ku buryo bwa task mwereke impamvu nari kubwira n'amadolari 10 wayakorera ku munsi muri iyi website. Guys, ibi ntago ari scam, ntago irajya ku isoko utumva ni kubivuga ukagira ngo wahita uyabikuza. Iburi minsi 3 ngo ibe open withdraw. Rero tuzareba icyo tuzadusabwa. Nitugiye amahirwe bakatubwira ngo kubikuza biremewe bitasabye ku depositinga
nanone niba ngombwa ko iba scam muzihangane kuko nta kintu uzaba warashoyemo. Ngiye nuko nyibonye hakiri kare nkavuga ati iyi website ishobora kuzayeba open ntarayibaha ikaba open, ugasanga murabimbaje ko iriya website iri ku bice bigacika kutari wayiduhaye, kandi witirirwa ngo uri umuntu utwigisha uburyo wakora amafaranga online mukavugagura. Ariko nifuje kuyibaha hakiri kare kugira ngo niba open nyuma y'ibiriya minsi 3 kubikuza niba byemewe nawe uzabikuzemo ayo uzaba umaze kugwiza. Rero impamvu nari kubwira muri $10 wayikorera nk'iyi task uyikoze baguha $1.90 ukamanuka. Iyi ngiyi uyikoze baguha $2, iyi uyikoze baguha $1, iyi uyikoze baguha 0.50 by'idolari. Urabona ni ukura video. Iyi uyikoze iyi ngiyi ukozemo deposit uri kubona baguha $, ukozemo deposit $5 baguha $10. Urabona ko ugatambika kuri page ya kabiri, kaze ture kuri page ya kabiri, urabona ujoininze website baguha $1.5. uploadinga video uri kuvuga kuri application uyi-uploadinge kuri YouTube $5. Urabona ko sharinga website with kucutesha baguhe 0. Urabona ko harimo task nyinshi wakora ukabona amafaranga guys. Izi task ngewe naretse kuba nzikoze kuko urabona mfite n'amafaranga. None ugize kwa kino gice cya withdraw, uza hano kwa kino gice cya withdraw, urabona ko izaba open minded $, minimum ari $5 guys. Rero ushaka wazuka nakora $5 kugira ngo wenda nubura yita umwanya wawe cyane ukazuka jya ukereminga, ariko ugahita ukoramo $5 kakabagara ku buryo iriya minsi 3 nishira kubikura bikaba byemewe uzahita uyabikura ukora ko kugeraho kuri Binance yawe account, ubundi nawe ukirira ibiceri. Website ni nshasha muyikoreremo amafaranga, tekaze turebe ko tuzabona amahirwe yuko yabikurika. Nuko nguko gahunda bimeze. Reka nze nkwereke none uburyo ukorema account n'uburyo ukoramo zira task bagahita bakwishura n'uburyo minga byose. Icyo urakora rero ndagenda kuri step by step, ngenda kora logout. Nkikimara gukora logout ndareka kuri page imeze ukunguku. Ukimara gukanda kuri link yanjye ndaba no gushira muri comment ya mbere, abatazi kuraba muri comment mushire muri description, ko ndakeka abantu bese mwese munkurikira nta muntu utazi kuraba muri comment cyangwa muri description ahariho hose. Rero icyo bakora kugera kuri page imeze ukunguku, ndagira ngo ukurikire step by step. Ukimara gukanda kuri muri comment cyangwa muri description rero kuri page imeze kugira ngo step by step uza email muranyihanganira tubone zina ubugoryi murabizi abantu mutunze. Hano hambere urashiramo email yawe, hano urashiramo password, hano harabaye muri file code yanjye, hano verify iyi file code uraza uyiverify kugira ngo kuri step by step. Ukimara kubyuzuza ibyo byose, hano icyo ukora uhera kuri kimera kugera kuri page imeze kunguku. We nta kintu hano turi gukora verification. Hano wowe urahita ukurikizaho imibare barabaye guhaye, urayitondeka uko imeze. Wewe nawe ngombwa gushira ngo urandika inyuguti nkuru, aho iyo yanditse ko bayiguhaye iyo ijya mu nyuguti nkuru. Kimara kujya mu nyuguti nkuru, kimara kuyishiramo yose tukanda hano handitse create account, ngira ukurikire step by step. Ibintu byo kwihutisha video guys nibyo bibicisha, mujye muri kwihutisha video. Urugero nkareka nze nkwereke mbikore, ndahera kuri nkurikizeho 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 Z, mite nkanda login. Ngendi gukora login, ariko wowe urakora create account, creating account. Iyi ne create na account nshasha nkareyatinze kugira mberekereho. Ukibona kugera kuri page imeze ukunguku, urasanga hano hariho handitse claim, urahita ukanda hano handitse claim, tukanda handitse claim,
ndagenda kuri step by step, tukanda hano handitse claim. Kimara gukanda handitse claim, urabona ko duhise duhabwa 0.5 by'idolari bikiyongera kuri 0 n'ibice bingahe by'idolari twe dufite, tugahita duhabwa idolari. Reka nze nkwereke rya dolari ukorera mu kureba ads. Uraza ugakanda hano handitse ads, ngiye kuri step by step, uraza ugakanda hano handitse ads step by step. Ukimara gukanda hano handitse ads utegereza gano masegonda gakaba witwanda hano handitse hano hasi handitse click here, tukanda hano handitse click here, ndagenda kuri step by step. Ibintu byo kwihutisha video guys mujye mubigendera kuri utumanuka hano handitse click here, ukakanda gutya isha ugahita ukupa gutya, amasegonda hano atangira kwibara. Ukubona ko ari kwibara, ubona ko tubura amasegonda 15 ngo duhabwe rira dolari. Guys, aya mahigwe nagucike, iyi application nigajya ku isoko urumva uzaba ushushe. Urahita uza gutya, ndagira kuri step by step, uhita ukanda hano handitse claim. Amasegonda gakimara kwimara urahita ukanda hano handitse claim. Urabona ko duhise tugira amadolari 2, kuko mwibuke ko twe dufiteho 0.5 tugakarimiga 0.5 gahita gaba idolari, tukaba durebyira ads bakaduha irindi dolari gahita gaba amadolari 2. Guys, iyi application ni gucike, sharing inshuti yawe yose uzi neza ko shaka gukora amafaranga online muri ubu buryo. Noneho dore ahandi tugiye guhita dukora scratch, ari bya bindi nababwira ngo iyi application ukinjiramo wakora asaga amadolari 2 muri ako ka mwanya nta minota turamara. Ubuse tumazemo iminota ingahe ko tumaze gukoramo 0 n'ibice bingahe by'idolari. Haza ugascratchinga, ndagira kuri step by step. Abantu muzi byo gukarashinga murabizi, uraza ugakanda muno ugascratchinga gutya, uraza ugakandamo ugascratchinga. Ukimara guscratchinga urabona ko bahise baduha 0.31 by'idolari. Ayo nayo nayandi yahise yiyongera kuri ya madolari 2. Guys, application muyikoreshe, mwibuke ko dutangira naberetse n'uburyo bwo gukora amataske, bwa buryo bwo gukora amataske mwabonye harimo uburyo bwa referral. Reka nze tujye ku buryo bwa referral urebo aho ushobora gutumira. Dore uburyo bwa referral, aba naba batumiye bagahabwa amafaranga n'ukunguku. Tujya no kuri home turebe uburyo bwa referral. Uburyo bwa referral urabona ko harimo uburyo bwa referral. Uburyo bwa referral nabwo burimo watumira abantu ubundi ukabwiza amadolari, ku buryo iyi application nijya ku isoko uzaba ufitemo amadolari. Mining ndi gukunda kwita website ariko ni mining. Urabona harimo za task, waza ukagira task ukora. Urugero kanze dukore nk'ikura video, turebe ukuntu bimeze. Urabona iyo kuri video ni ya yindi tuba twakoze. Turaza gukanda hano handitse plan, turaza gukanda hano handitse home, ya kuri step by step, turaza dukanda hano handitse home. Ntabwo byitaho, urabikorozinga. Nizi SMS bari guclaiminga iPhone, urazirika zirani scam. Urabona ko nyuma y'akanya gato twinjiye muri iyi website duhise tugira agera ku madolari 2.31 nk'uko uri kubona hano kuri balance, nk'uko uri kubona kuri balance. Reba neza papa, reba neza. Nk'uko uri kubona kuri balance, urabona ko duhise tugiraho amadolari 2.31. Guys, rero nanshorije video y'uyu munsi. YouTube channel yari Uzziel Tech Media nk'ibisanzwe. Wowe mushasha wiko gukanda subscribe, like, share ndetse na comment. Igitekerezo cya inyunganizi aho bisangwa murahazi ni muri comment. Uzziel Tech Media nk'ibisanzwe, mutazacikwa na video z'ubutaha. Bye bye.